Imeta, ça c'est la vie. Ubu nawe ugiye kumbera nka mama koko. Kuko niki nakoze koko. Ibihe byaha twakoze ku buryo mama muvuze utange imbaraga umwanya n'amafaranga yangapfe none nakurikiye undi kuki atari njye warwaye ko ari njye mukuru bro. Ntabwo byabiri fair kunanga gupfa kabisa. Ufite ubuzima bwose imbere yawe. Imfura nizo ziba zigomba kuvunika. Uri umuntu bagakura. Nta kundi. Imana nyine iba yabihisemo. Buri mani ifite umugambi wayo tu. Mavid. Gino hano. Mavid. Ravi, Mama, Mama, très mal, rien cher. Gwenoran. Buri munsi meta. Telephone? Yes. Frogo magara. Iyi. Nikubite hasi ubibone. Sumbye telephone se mama. Anda ya, ni telephone atanishwa nyabuze. Jesus. Nzi mama sumbye telephone. Ati kiberiti cyangwa ndashaka iyindi tariyo indi telefone ufite irihe wandaya we mama nayo telefone ufite nsinge ufite indi telefone ndavuze ngo mpereza telefone ufite urayema ntayo mpa kwanza ntayo nkeneye yinyerekeho ufite indi telefone itariye urayitwara cyangwa urayisubiza mbeba mu menyo nzana iyo telefone iPhone. Ravi. Ndashaka kugusaba ikintu kandi nkigusaba nk'umuntu w'umugabo. Myaka tubanye ni myinshi. Kuri njye ntabwo mufata nk'umukozi, mufata nk'umuvandimwe. Niyo mpamvu ndumva ko nkwiriye kukubaha bihagije kugira ngo ngusabe ibyo ngiye kugusaba. Wiyereke murumuna wanjye afite kondisiyo imeze nk'iya mama.
indwara yamuhitanye mama niyo Eric afite. None rero mavide nagira ngo usabe. Kandi mbi gusaba nk'umuntu w'umugabo. Nkeneye ko wita kuri murumuna wanjye. Abona afite akazi kenshi kampambira igihe kinini. Madonna we nuko nanzi nawe afite akazi. Biragoye ko umwe muri twebwe ashobora kuba hafi ya Eric uko abikeneye. Niyo mpamvu ngusabye ujye ukora ibishoboka byose. Ibyo uzakenera byose uzabimbaze nzabiguha. Ariko murumuna wanjye agira ibihe byiza, agira ubuzima bwiza, agira iherezo ryiza. Sibyo? Kirega ntabwo ari ikintu wakabaye nsaba, kuko nanjye ubwanjye hari ikintu mfitiye ubushobozi nakora cyangwa se icyo nahindura kugira ngo ubuzima bwawe bwiza kurushaho ntagikora. Kandi buriya nanabashimira kuba tubanye nk'abavandimwe, mukanirengagiza yuko tudafite amaraso amwe ariko mukamfasha. Njyewe ikintu gishoboka cyose nafasha Eric ndahari, nta nubwo bigombera kubinsaba bisa nk'ukunyibutsa ko ngomba gufata izo nshingano. Njyewe reka twizere yuko azanakira buriya akamera neza. Imana ko yo mu ijuru nsenga ntabwo ndi indaya. Mama ujye ubona mva ngaho. Si papa se wayinguriye? Ni papa wayinguriye? Si papa wayivanye Dubai? Telefone nari mfite mbere ni Kevin wayinguriye. Iyi ngiyi ni papa wayinguriye. Nashaka guhagarara aha ngaha ukabimbwira kureba mu maso. Apana kuko gukebo kuri kumvuna, uri kumvuna imitsi we. Hagarara aha ngaha ubimbwire ni papa wayinguriye. Hagarara aha ngaha ubimbwire turebana amaso ku maso. Gutyo niho gushaka neza ubimbwire turebana mu maso ngira ngo ni papa wayinguriye. Ni ukuri ko Imana ntabwo nkubeshya mama. Kubeshya ni icyaha ndarahiye. Ndagapfa iki gihe ni papa iyi telefone wayikoze. Kwicwa n'iki wa muzigo wabonye wowe wapfuye ukamva imbere? Wacira umwaka wawe. Ndagapfa iki? Ubonye akakanya cy'ubivuga ahise uwera? Sa kugura telefone nanjye ukajya utarangurira. Gusa mama kuko ibyo na byo ni icyaha cyane. Ugezeho nsumbya uburenganzira mu rugo rwanjye. Kugeza icyo kumbeshya wakabwira iyi telefone nawe wasoye kuri. Nuko uko Imana ni papa wayinguriye. Sikubwika telefone yanjye mereza. Mama mereza telefone yanjye noneho ntabwo wayitwara telefone yanjye nahindi nazama. Mama mereza telefone yanjye. Mama mbabarira nuko uko Imana mereza. Nkubita. Oya ndakubaha urabizi. Nkubita. Nago nakubwiye ngo nkubite. Mama nago nakukubita njye mu telefone yanjye yonyine nago ndwana nawe. Ukibeshya ukanavuga ko intoki zanjye zakoze kuri iyi telefone. Nonese papa nambaza ndavuga ko yagiye. Gusa yego hehe wa kakazi. Mama mereza telefone yanjye. Mama mereza telefone. Tukamenye. Iyi telefone ushaka. Mama mereza telefone. Yavuze sha. Ubu noneho wiyemeje no kuba ugiye kunsonga. Akira se mama igihe twamutakajeho imbaraga n'amafaranga yarakize. Ubu giye kunyibutsa gahinda mfite ka murumuna wanjye buri kugenda mubona ashira mubona ndebera ndora. Erega ikintu cyose kibaho kuri iyi si icyizere kiba gikenewe. Ndakamubaza ko mbona ari wowe usa nk'ugira inshingano za ari wowe ufata ibintu byose ukabishyira
kubitugu ibintu byose ari kureba niwe byikoreye nta konzi neza ko na mama mufite nta papa mufite kumba mone ariko urabona ibibazo nifiti ukaza kumubwira iri ambwa mana umujingo wadutaye ngo agiye gushaka abagore iri ada sorry ngatuye umujenye utari uwawe ariko tuzongere kumugurira mugabo azagenda gwe mu majipo nibyo yahisemo azagenda apfiye uje n'amahere n'amahembe sawa kuri njyewe ntacyo mfana nawe mu maso yanjye yarapfuye sawa anyway sinumvaga mu kanya telefone yanjye vibra ndiyenzanye mu cyumba yenzanye mu cyumba Sorry. Cheers. Come to tell me amor. La vie. La vie. Vite. Hello. Vite. Really? Yeah. Tu t'as comme tu me tiens là. Ibarukunda inanasi kaga pochette cash. Hey. It's yours. My love, ufite ikibazo. Hey, talk to me. Mvugisha ufite ikibazo. Ubujya kwa ingungo ko nishima. Navuze induru. Yeah. Nahaguruka nkabyina ukora kuri pochette. Okay. Ujya wowe gutumye. None. Telefone yari hehe. Ibintu ngire ko bayibye. Haba harimo n'akantu k'uburangare kabisa. Bo, uretse gato. Navi, telefone yawe bayibye. Aka kanya nta n'ukwezi urayimarana ari nshyashya. N'ukuntu ihenda. Barayiba pe. Shuyo basi bayibye. Yabaye ikize. Wa mugore. Yago mabashize. Nidasize rika kuri rizuba. Nidasize rika kuri rizuba. Mavide. Mana nyirimu. Ndashaka kumenya umuntu wasoyeri. Bayo hano wa muhiri mbiri. Rusi kurya n'intambikusa nidoze nyerike hano siwa mbaza munja konje za kumushira kuri bizuba urangatwa ibyo butana hashi wa mayi bobo ufate riko kamutereka kuri rizo uze n'ikibazo afite mushenzi kusa ubona ko mama hey Ubereka nuwo kwicara kuri rizuba. Kizi kurya gusa. Manzi! Mwese mwanzanye hano ndo umukozi wa Manzi! Wibudisha! Manzi! Wana! Ni mbawa musaka mujye hanze.
Franga fite ayo nkorera yose ntacyamariye yutishe
tamu maro wayo no muki oya leave it ndakugurira ni telefone iri wimurekere hanyuma none nje nawe tuzibona sho ya ntagira telefone ari bigumane ntagira telefone ari bigumane easy then easy okay have some whiskey no I'm fine ntabwo ntagira telefone ari bigumane. Okay, relax. Hey, relax. Let's get out of here. Facture. Relax. Ubabaye umuntu ukubabaje umuhaye insinzi adakwiye sibyo agacyo nashaka igumane nashaka iguhe tukane sibyo sinshaka kubona ubabaye. Njyewe guhora untungura ganza ni kubw'Imana none se reka mubwire nkawe tuvugisha ukuri. Oya none se sister. None se ni igiki ni iyihe nkuru ni irihe banga umva utambwirira mu rugo. Reka mubwire impamvu ni ibintu ngiye mfite muri njye. None ngo mbwira dutangiye kubiganiraho mama gahitaza akaturogoye. Nga nawe urabizi. Kizigenza nyine. Eh bamwita uwamamaye. Oya harakazi na none. Ambwira ntamu. Harakazi na bari ko nkubwiye amateka ya kwa oya ngaho nyumvira ngo kambwiye dusuke tumwita Adela Mukasine. Adela Mukasine nonda pfuye uwa Stanislas iyi nza kugira hano katurutse akazina ka Adela Mukasine cyereka ngo ngiye umwite mu mwana ariko kumbwire nakubeshye nubwo tumu turaseka ntabwo nkwishimiye no nyine ugiye kwa ngo bronga rankunda ngo even na even ntabwo nkwishimiye mbwira wani cyo ushaka kumbwira kucyo wamishe yuko uzenye na ani bibi wiseka sisi byo ntabwo ari byiza none se reka mbwira ganza njyewe nari kwifata nka rota kuziranye na ani mbese ahubwo muziranye gute are ubu njyewe nezera kumbwira numva ni wowe urumva ngo inshuti yanjye magara umuntu twakoranye wikeka ni ngiye ko ani yari ni inshuti yanjye magara nk'uko yabikubwiye twabanye mu buzima bwa kera bwo ku ishuri nyiba kwa mama wanjye twajyaga tuva ku ishuri nkataha iwabo koko nyine kwa mama wanjye hatari mu mujyi nyine urabizi kuzi ko twumvikana njye nawe kucyuramije none se ubona bose bo ku ishuri urabazi wowe wacuti banjye wese none ko akatara gusura ansura se ni ngombwa ariko arabizi ko sigemba kwa papa narabimubwiye rero ndo twaraganira ibyandi byawe akusaniye wowe kandi yaniye mu buriye wowe aniye muzi njye nagutuziranye ane bora ni kopine wanjye ngo ndeke kuri ku Imana ni kopine wanjye bajya bavuga ngo cyase muhanuka simenye ibyo ari byo kumbe cyase muhanuka ni igihe umuntu abeshye mushikiwe sibyo oya ni none dusanga nanjye ari byo ntago ari byo nge nago dutegera amafaranga ni izina ry'Imana yashyize nanjye ni izina ry'Imana ntago ari kopine wawe ani icyambere kibigaragaza ani ntago yemerewe gukundana ibyo ndabizi cyure kimwe kuva kera kuva mu bwana bwe nta muhungu numwe barakundana ninge wa mbere wakundanye semuhanuka no ahubwo sisirika mubwire ni namahiro urumva arabimbwiye nyine ntako tutaravuga ngo ya seri ani ya murakundana ni ukuri kw'Imana ko kabimpishe no reka mubwire ariko utazambamo nubwo nyine mbishyize hanze akuri kwa kumwizera urabizi twemeje ko urukundo rwacu ruzaba ruriseka nta muntu ubizi kubera ko impamvu n'imwe nyine twanze ko hagira undi muntu umenya na mama we ahubwo ni cyo kibazo ufite mama we yamaze kumubuza ati njye na gato bibi waretse tukabigira ibanga aranyemerera ndetse kumwe ni ukuri umva rero mbabwire mwabahungu banjye ikibazo cya Ani y'umwuka cyane sinza ncumve sinza cyumve koko nibanga hagati yacu urumva kagupfu urumva wowe wakinagazi ngo
mumbabarire bibe hagati ahangaha ntihazagire uwivamo ngo twimene inda muranyumva neza mbese ubundi si zasose si byarangiye muratangiriye ariko wagiye ureka mwagiye mureka koko ubuse murabura gufata hani ya mukamutwara mu cyaro mu bapfumu ngo bamushakire imiti ndamujyana mu bapfumu kubizika ibintu by'abapfumu ntajya mbijyamo nzamuta bijyamo nge no kuvuze rike wacu byarananiranye turamujyana mu bapfumu kumaramiye imyumvire yanyu rero niyituma n'abantu bamera nabi bagapfa iyo umuntu bamurozi n'uburozi urumva ohereza umujura gufata umujura urumva ubugomba gufata rero abapfumu bakamuvura bira bintu byo mu cyaro umutwaye nk'irurindo ugira ngo ntibabona umuntu mwambabariye mwabana mwambabariye kwari abantu b'abanyamasengesho bamusengera kandi ibintu mavide ariko uvuga nibyo nyine urabona mu cyaro iyo bafashe nyine nk'umuntu bakamuroga bamujyana mu bandi barozi bakamurogora kandi mu cyaro ari nk'ibintu bamuteze yatambutse nimba ari amahembe nimba ari ibitega urumva hari abandi baba bari bubigarura cyane ko wabona dupinga imana urumva ariko connections z'imana ngira ngo zigenda gake no kwizera kwacu birimo cyane ko wabona nyine nibyo birozi ari iby'iwabo iwabo ari mu cyaro nyine akaba ariho bajya kumuvuriza nado ibyo bintu ngiye ma video ariko uvuga ndumva ari ibintu byo kujyana mu bapfumu ntabwo bishaka none se kagufunga wona gurabona nk'umuntu mucyaro wibye urumva bakamuteza nk'inzuki zikaza zimuriho ari wowe ubye bora akayigarura none se mavi ntago ziba abantu babagurisha inka mani baba bafite ibifaranga byinshi mani umuniga yibye amafaranga uri amujama yakuye mu ikote mani umuniga yakuye mu ikote arishyira hasi yarari kubisa umuntu waya mwibye aza yirukanka ari buri kubabara mani yakubitaga ikote inkoni zikajya ku ikote noneho ikintu cyatumye akiri izo nkoni barinze guhamagara wa mugabo arambwira ati noneho yabonetse nyine igiti cyakoze urumva iyo umuntu yakuroze bisaba guhamagara uwakuroze ese wowe subize erega mani baroga buriya nicara nkatekereza umutima wanjye wenda guhagarara ariko umunsi bazanyemerera mama akemera ko umukobwa akunda na mama Mama we mumbaza ashandamuzi ntago hani ashobora gukundana ngo bikunde ahubwo se tutaravuga wabwiwe n'iki ko njyewe hani yatuziranye cyangwa ni hani wabikubwiye okay urumva twaganiriye usibye ko nawe atanazi ko hari amugurira nago yarabizi sibyo ariko ubona ko umuntu agenda ahuza ibintu kumva ko umuntu arimo aravuga nagiye kumureba ntameze neza nyine numva nyine mbabaye tumo turaganira okay nago nabigusha nyine navugaga wowe ariko nyine bitewe n'ubuzima ngaho ngaho umva amagambo yawe wajyaga kumva ugase ko hano yabuze ntabwo wabe kuzi ntabwo nanamuvuze mbese none ahita ambwira ngo uko kuntu umbwiye neza hari umwana w'umukobwa mucuti wanjye twakuranye none nkumva ibintu amagi agenda ambwira ngo urumva ahita ambwira ngo uzi ko ngo mucuti wawe ngo ari indushyi nka ravi avuze ravi nicyo cyatumye umenya ko nkumva nagenda mbwira umwana andagata yuni sista arimo aravuga none nkumva ibyo namubwiraga nawe bitane nawe ibyo yambwiraga ariko ntakamenye ko akunyine ndabivuga ati akurandika okay mfite amatsiko yo kumenya wowe na ani ya biri seriye murakundana muri kope kopine sisi turakundana pe none si byanjye byo kuvuga ngo ndabyica ngiye kubwira mama wawe ubivuga nawe nzajya ngushyishamo kwa mama kandi uzi ukuntu twibanye nanjye reka njye kubwira hano ukuntu nyanga ukuntu uri kuntoteza wowe na mama wawe ukuntu mfata nabi reka mubwire kuko ko nawe waba uzi kuri mabeshya nawe ntabwo wabivuga ni ukuri kw'imana wabivuga gato gato buro wanjye ari ntankunda reka ahubwo reka mubwire nta kuntu nagusaba akantu gatoya wazajya uri kumwe na hano si byo ugakubitamo akantu kanjye nkavuga ngo ngaza ni wadanjeze ujya naba mbeshya reka nawe arabibona kuri wa feke nuko yigira nuko aba yigana ubwo ndi wa feke mugake ako nka nyuma y'icyumweru bizaziza wababaye umuntu muzima cyaze bro ndishimye kuba ukundana na Aniya ndishimye ikindi ejo cyangwa ejo bundi nzajya kumureba azambora ukuntu ateretana na musaza wanjye ngaho nyumvira kandi none tuzabinywera none kamwere ehe ngiwe nyuma y'uko mubonanye nzagusohokana wowe nawe reka tugende tugendere ibintu byo ariko munago ngenda babahungu ngo mwavuze byinshi nabumvise
mwebwe ntago muzi uburemere bwa biriya bintu byuriya mwana ngo niyanje. Ani abamutanze mu gitabo. Ubone nyina w'urugo rye yemera amafuti ya nyirakuru wanyu karibo bagiye kumutamba mu gitabo. Umwana w'ikineye ubwo ibyo bintu kuko murabyumva cyangwa ntabwo mubyumva. Kandi hanze aha hari ababyeyi babuze urubyaro. Madozi ukuntu biriya bintu noneho bisigaye bintera ubwoba njye mba mbona na kariya kazi bampaye noneho ukuntu hano yasigaye yitwara se muri iyi minsi ujya kubona ukabona ntabwo wamenya ukuntu ameze ari bizarre utamenya avuga ati mana yanjye noneho akazi bampaye karanani bijagura bijagura byagenze ubundi bitangiye kujagura ejo bundi kubera ko hari agahungu k'inzobe nyine gafite ubwanwa umanutse gutya gakunda kuza mu rugo tugongana kenshi kenshi cyane gashoboka. Ubwo nyine bamuroze kugwa ku ishiga bamuroze kutagira urukundo ari igihe bya bikecuru byo mu cyaro subibona bya bikecuru nanjye ntabwo najyaga mbyegera iriya biryo umugoro bayiciragura buri mwanya babijumbitse wagira ngo bafite nk'ashokora mu kanwa uzi ko ari byo buriya bamuteje ariko mani biri seriye nkumva ubwo ari agaturu yapfa biri na seriye ubwo rero gahunda ihari rero urumva kujya kumuvuza kandi ukajya amamuka agateza imbwa zikakarya ntikazongere kuza kure wawe hani ariko mabuja nabyumvise yanazimuteza ariko mavi hari ikintu muje mabuja kuba yarambwiye aryamanye n'umuhungu yapfa ngo bimise mbihuza n'uko kurogo uzi ko buriya ariyo mpamvu buriya nyine baramuruze ikigaragara ni uko nyina wa Aniya ari kwa nyirakuru ubwo bari kongeramo ibindi barimo barakubita ku ngutiya niko babyita umuntu kuzunguza ingutiya rero mugomba kujya kumurogoza mbimva ari wo muti ntago byakunda nyina ari wowe wabikoze awutwa ngo ni nyirakuru ese si muri inshuti uzamugira umva mubaze nyirakuru umuntu amukubise nk'agafuni ku mutwe ibirozi ntibyahagarara kuko ni ndumva ari oya ubwo usapfuye wenda nyirakuru ariwe wagombaga kuzabijyamo nagoye yakira n'ubundi kwa kari ibirozi birasaba kujya kumuvuza cyangwa mu banyamasengero nibyo ngibyo nabyo biracanganye ni nka bibiliya nta mayobera mutagatifu n'uburozi mutagatifu